Karibu nahisha. Mama ni indaya nyine ni ibintu bizwi. Mama ni indaya? Eh, ni indaya. Indaya? Indaya. Urabona nyine nje nco akwa mfite abapapa batanu. Eh. Cyango batandatu harabo nzi nka batanu. Nisanze navutse. Ntabwo nakugira ati navuke anga ntabwo nabankubeshye nyine muri nkaza nkagaruka nkajya mu magura wa mugabo nkajya muhamagara papa byaba. Ubwo nyine urumva nakuntu umuntu yaba yakugurira inzoga nabyo ubunuraga bibaho cyangwa byabayeho nje ntabwo nzi papa wanjye ariko mama wo ndamuzi ariko mama wo nawe mufite namufite mfite papa wa mbere bita Tsitsi wa kabiri Tsitsi ni uwo muri Kigali sibyo uwo bita Muvunyi ibutare hari n'uwo bita Rukundo ku Kamonyi ijana ufite ijana wakubiswe nibyo wari ugiye kugira indazi kandi umukobwa urabizi kakwemera byasana kandi nawe urabona ni icyuki tu avuga se akakubwira ngo shushube wampaye ijana nakumva nyine cya kirimo cyangwa kunywa shushube wampaye ijana noneho akaba akubwiye gutyo ukavuga nari mfite bitatu mu rugo ariko hano mfize kandi nari mfitemo ijana ukabakozemo urari muhaye ugiye uri ku muhari watanje urabona n'umusazi wasaze bya danje ntakuntu yaba ari guca hariya hari urwobo rwatari ngo ajye kurugwamo kandi ari umusazi gucya rukatira urwo urumva mama nawe niba afite ubwenge hari ukuntu atekerezamo kuki nayo umubwiye nkamubwira ko niga nawe akabyumva ngewe uzi ijambo yanshubije arambwira ati mva imbere nanjye sinize kandi ndiho papa wawe ariho wowe mu by'ukuri ni icyo kindi wamubaza ku nyuma yayo ubundi ngewe ubwenge bwanjye mfite bagiti ngewe ubwenge bwanjye mfite soye biriya myaka cumi n'ibiri nkubwiye ngewe bagiti ngewe nubwo ngewe mba numva iyo myaka mfite ngewe bagiti ngewe mba numva mfite nk'imyaka veni mfite imyaka sinzi nanjye ariko buriya ndavuga ati reka meza nyine hip hop ma DNA sakwe soma nagutuye icyo utabonye ngewe narapu inyenyeri dukota akazuba ndabira ibyuya ku isi hose BigTown mumeze gute ndakeka ko mumeze neza cyane kandi murimo gukurikirana izi gahunda zacu za buri munsi gobe nemba ati and this is BigTown TV dukunda abana cyane abana turabakunda cyane niyo mpamvu uyu munsi turi ku muhanda nkaba nahuye na petit frère wanjye hano reka banze ababwire amazina ye witwa nde nitwa Kwizera Jean Marie Vianney uzamukunda azamujyane Keza G dasosubiramo kwanza wa isuncyanga ariya njyewe banyita Kwizera Jean Marie Vianney uzamukunda azamujyane Keza G uzamukunda azamujyane Keza G so Keza G bimeze gute papa njyewe bimeze neza harya mu rugo ni hehe mu rugo ni hano hepfo y'akagari mu Kiyovu noneho turimo gukorana ikiganiro tugiye gukorana ikiganiro uyu munsi kandi iki kiganiro gifite imbaraga nyinshi cyane abarimo gukurikirana kino kiganiro ni benshi cyane barashaka kumenya Keza G icyo ajye kubabwira sibyo banze basuhuze kwanza abantu bose bari kunkurikira ndabasuhuza ya ni njyewe nitwa Kwizera ndabasuhuza Keza G ni ryo zina ry'ubusitari arya imyaka ni ingahe ubu ngo imyaka yanjye ni cumi n'ibiri wiga mwaka angahe ntabwo nari najya ku ishuri ariko ndimo ndashaka kugira ngo njye ku ishuri nkurure ubumenyi sasa kubera icyo utarajya ku ishuri kandi urakoze imyaka cumi n'ibiri ugomba kuba urimo kwiga mwaka angahe ubu ngubu mu wa kane cyangwa mu gatanu si byo se ya kubera iki se utagiye ku ishuri impamvu narajya ku ishuri nyine urabona ni ukubera ubushobozi bukeya cyangwa ababyeyi baba batifashije nanjye bigasaba yuko nanjye ubwenge mba mfite natapfusha ubusa cyangwa abayobozi cyangwa abantu bifite nkabegera nkareba ko hari icyo bamfasha nanjye nkajya ku ishuri kwiga ubumenyi nicyo ushaka kwiga njyewe ikintu nshaka kwiga ni ukujya mu ishuri nkamenya wenda gusoma no kwandika ntabwo urabimenya gusoma no kwandika ntabwo ndabimenya ariko kubera nyine anabaga kwa kaka akabura ubushobozi bwo kuba yangurira ikayi cyangwa ikaramu no kunyishyurira ku ishuri ukumva nyine ni ibintu birebire kandi kaka we umwana we ari we mama wanjye nyine urumva ntabwo ari ibintu nahisha tu ntabwo ari ibintu nahisha mama ni indaya nyine ni ibintu bizwi mama ni indaya ni indaya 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 ni hatari ngwino tukwicare ariyo uzimbwire neza noneho Keza G yes ushobora kuba ufite story ndende cyane papa story yawe si ndende cyane reka tukwicarire hano ubanze umbwire kwanza harya wavukiye hehe njyewe
njewe nakubeshye nje ukuntu yumva nyine ngushubije nekereje nje kukubwiraho navukiye nje nabo nisanze nyine nisanze navutse ntabwo nakubwira ati navukiye anga ntabwo naba nkubeshye nyine muri make nkubwira nazi byukuri nyine nje sinzaho navukiye none wakuriye hehe se ndimutaze hano navukiye nje nakuriye muri Kigali ninkajya njya mu cyaro ehe ubwo nyine undeze undeze imyaka ibiri umwaka umwe ya hari si wenda nago yavuga ati ntago nagumya kukurera sinzi iki niki akahita nkubita mu cya akabanyohereje mu cyaro ngagenda naho nkahaba gutyo byakanga ngagenda nimuka gutyo ubu ngubu nje nshobora kukubwira nyine nagize kukubwira two mama Linda nyine urabona nyine nje nshobora kuba mfite abapapa batanu cyangwa batandatu hari abo nzi nka batanu hari abo nazi benshi urumva kujya mu kabari ubwo ku munsi Mary Nji imagine nyine nk'ibitekerezo byanjye mere yajyaga nko mu kabari inshure shanu umuye ku bari butandukanye aho ngeze inzoga zimufasha mbira abo mugabo ari kumusengerera cyangwa bazanye aho mwati mva imbere mva mu maguru sanga so nkanje nyine nk'ubwana nyine urumva ntago najyaga mu bintu byo gutekereza se mvuga ati mama ari kumbeshya cyangwa iki nukuhita nyine iyo nabaga uwo akivuga uwo mugabo yahitaga mbona ari gukura mu mufuka ibyishimo mu mubiri wanjye bikaba byinshi umunezero ukaba mwinshi akankubisa ibyo giceri igihe ugura irindazi cyangwa biswi nkagenda nkaba ndayiguze ndayiriye nkaza nkagaruka nkajya mu maguru ya wa mugabo nkajya muhamagara papa byaba ubwo nyine urumva nta kuntu umuntu yaba yakugurira inzoga nabyubunuraga bibaho cyangwa byabayeho ubwo nyine yakugurira inzoga muratahana cyangwa sinzi biterwa n'uko wifite cyane ibyo mwavuganye ubwo ngubwo niba babanye mwita papa ubwo ngubwo mu by'ukuri njye ntabwo nzi papa wanjye ariko mama wo ndamuzi ariko mama wo nawe mufite namufite ni nk'uko ese mama mwatandukanye ryari mama twatandukanye mama hashize igihe kinini dutandukanye mama kuva cy'imicanga bayishenya nago nongeye kuba nabana na mama kuva cy'imicanga harabashwenya sinigeze kuba namarana na mama nk'umunsi cyangwa igice cy'umunsi urumva duhura mu muhanda udatubonye avuga ati ko dusa ni iki nyine ubwo urumva twese duhura dusuhuzanya nk'abantu baziranye cyangwa abantu b'inshuti magara kumbi nje nyine ndabyirengagiza ariko nje muri njyewe mba mfite ibintu byinshi nyine nje mu mutima wanjye urabona niyo mbibwiye umuntu ni hato mba ngira mba numva nibohora mu mutima wanjye mbere naranabitekerezaga akantu gato nkarira ugasanga ndariza umuntu ambaza tubaye iki nkamwihorera kubera amarira nyine ariko ubu ngubu nyine kwa kugenda mbibwira umuntu umuntu mbimubwira akabyumva akamumuriza nagiye mbasha kuba nakirekura njyewe numva mu mutima wanjye ndatuje ariko mama mufite namufite sasa impamvu yatumye mutandukana na mama ni iyihe impamvu yatumye ntandukana na mama mama urabona abagabo bamugiraga bamuguriraga inzoga cyangwa iki nta muntu uhora mu byiza cyangwa nta muntu uhora mu bibi umuntu ahora mu bibi akabivamo akajya mu byiza nyine nuhora mu byiza bivamo akajya mu bibi kuko nta muntu usaza ngo asazane amafaranga ntabwo bibaho noneho nyine baza gutandukanya gutyo nyine urabona njyewe nyine kwizera njyewe ushobora kuba uzanga gukubita ipuru ukicara wamara kuyirya ugataha cyangwa ntabwo njyewe nazaza mora ngira iki nk'ukubita iyo pura nazo desa mbona z'isukari desa z'umunyu bigeraho ngaho bigashira noneho tugatandukana nabi ku bugome bwa danje nyine ntabwo umuntu ahorana ibintu cyangwa ntabwo umuntu ahora yifite yajya ku mugabo wagize wakubiswe usigaye wikorera ku mucanga umwe wasigaye nyine umwe ufite nka moto ku muhanda urumva umuntu ageraho ngaho ibyo byose akabiteza bamwe barapfuye abandi baracyariho ubu ngubu njye ngiye kubwira nyine abapapa wanjye nzi nabakubwira ariko nawe bagiti reka mbanze nkubwire yakuba ufite umubyeyi wawe ngo ni papa ukaba utazi izina rye ngambwira nawe umubyeyi wawe ni gute nawe mfite papa se ntazi amazina ye hari uwo bita tsitsi ukumva ariko nyine uwo nguwo bita tsitsi iyo mugezeho ndamwubaha nkavuga ati yewe uyu ni peri nari we kanjye meza ni we yagufata gute we nguwe njyewe nyine mba mbona anshyiramo nyine anshyiramo ibintu aba nawe nyine mba mbona nkunda mukuntu ariko se njyewe nanjye nakicara nkatekereza turi kuganira nkavuga ati uyu ni papa turatandukana gato yaganira n'umuntu amubaze ati wa muhungu wawe ariga
nyine amwita tsitsi mutwe gutyo nje nuko bamwita nyine ngo ngo wa mwana wa wari gasetsitsi we akavuga ati he ngari ganari bi suko nguko umuntu wese asambwiye none reka nzahure n'umuntu abaza turiga none wambaze nde ase utagiye kureba ubwo icyo kintu umbajije ubatekeje micyambere bitamubwira ati fatu nganje we wanigarwa wabona umunyeshuri ufite umusatsi uteretse gutyo nje ngabanza ngumbwira ngo ngaho hatu yatekereje ahita mbaza ibindi byo ngibyo dukabivamo kuko najye musubiza ntekereje nakuntu najye kumbaza ibyo ngibyo ngo ndi umunyeshuri ikigo naba nigaho papa yaba na ni ibintu bitumvikana nibyo ubundi mu papa wa kabiri mfite papa wa mbere bita tsitsi wa kabiri tsitsi ni uwo muri Kigali sibyo uwo bita muvunyi ibutare hari n'uwo bita rukundo kukamonyi none hari uwundi bitaga hari uwundi bitaga piyero nawe yabaga mu mutara hariya rukomo rukomo bose bo ngabo ni abapapa banjye ariko urumva nta muntu ugira iki nta mugabo utirarira niko bibaho ariko ntabwo ari ibintu mba nihimbe cyangwa nkakubwire nkaho utakazuka ukamenye vuba ndakeka ko nawe waba ubizi nta mugabo utirarira nshobora kumugeraho urabona nyine ni kadubanze dukubite n'agasitori ko ku bakobwa urabona iyo ufite ibiceri nyine ukavuga ati umukobwa kandi ijana ufite ijana wakubiswe nibyo wari ugiye kugira indazi kandi umukobwa urabizi kakwemera byasana kandi nawe urabona ni icyuki tu akakubwira ngo shushube wampaye ijana nakumva nyine cya kirimo cy'abakungwa shushube wampaye ijana noneho akaba akubwiye gutyo ukavuga shamu nari mfite bitatu mu rugo ariko hano mfize kandi nari mfitemo ijana ukabukoze muri ari muhaye ugiye uri ku muhari watanjye kwishaza tu kandi agahita avuga shashi wajya n'umukire kandi ari kwishaza ijana ryararirekuye nyine ubwo urumva ni uko ngo bijya bigenda n'abo bagabo bose bakabinkorera urumva nyine njye ntanga urugero rujyanye n'ibintu twari turiho kandi njye ndi umuntu udatinda ku kintu tuvuyeho ubwo njye reka dusubire kuri icyo cy'abapapa twari turiho dukomeze noneho bikajya bigenda utyo nyine namusubiraho akambwira ati tugende mfite umugore wanjye watetse kumva ubwo ngubwo yakomanyije nyine yambwira ati dore nanjye inzara iranyishije kure ukuntu wateranya nanjye nkaza kurya ati tugende mfite umugore utetse hariya umugore wanjye nyine tu nkagenda nkajya nanjye nkaba nzi ko nyine ari umugore hato noneho njye ni ibintu byabaye vizavi ntabwo ari ibintu byo kugura naragiye y'umugore ndavuga ati uyu ni umugore wa mama nsanga bihiye uzishumi yahe ni imihini ya danjenge kuyijya mvuga ati wowe uri umugore wa papa nunyima ibigaze kukwirukana nyine nanjye nzi ko ari umugore wa papa kumbisha n'ibiceri yari yajyanye anayinjiye kurya ibiceri narahengetse ndavuga ati nta kundi nyine w'uburayi kabiri napfa imana ifite ubungubu inzira ibicishijemo rega ibibaye byose imana ibireba nawe nyine uzanye ubucucu imana irakureka kandi uzanye ubwenge imana iragufasha ibintu byose imana bireba noneho mama ajya kubwira ngo papa w'ukuri ninde mama wanjye papa w'ukuri ntabwo yigeze amumbwira papa njyewe mama ahantu turi ahantu hose tugiye mba bafite papa ijambo mubwiye ryerekeranyije kuri wahita mbwira ati sanga so runaka ubwo se wowe mu by'ukuri agiye kubwira mu bapapa urabizi ko nta papa n'umwe inzi muri iyo karitsiye cyangwa undi agahita ambwira ati sango twakimuka sango ngo wowe mu by'ukuri ngo ahite uranyirize noneho ntabwo wahita umumenya ntabwo ugeze se umwicaza ukamubwira ngo mama urabizi nawe mama ebana nanjye nkeneye kumenya papa wanjye none se njyewe mama njyewe nyine utajya umbwira regisi mama yaduhaye ibiceri ngo tujye dushake mituweli ngiye kujya ku ishuri noneho mama naramwicaje ngaho mva njyewe namuhereye ku kintu kuri urabona iyi niyo ugiye kubaruhera kuri rimwe namuhereye ku kintu cya mbere cyo kuri regisi nanamutakamo ngo numve ko yanabyumva ariko mama ijambo yancubije nk'umuntu ufite ubwonko urabona urabona n'umusazi wasaze bya danje nta kuntu yaba ari guca hariya urwobo rwatari ngo ajye kurugwamo kandi ari umusazi gucya rukatira urwo urumva mama nawe niba afite ubwenge hari ukuntu atekerezamo ukina yumubwiye nkamubwira ko niga nawe akabyumva njyewe uzi ijambo yancubije yambwiye ati mva imbere nanjye sinize kandi ndiho papa wawe ariho wowe mu by'ukuri ni icyo kindi wamubaza ku nyuma y'ayo magambo nimba hari nyine mu munyereke
nje yamaje kumbwira amagambo mita nuza nyine ahita yikubita aragenda ngo ngaho se umuntu umaje kunkatira kuri amagambo mu byukuri ni iyo jambo nari mubwira ngo abyumve aziko niga kandi nje hari ikintu njya nibaza bagti nje yo maje imana igize uko ibigenza nkabona ngabona nyine na kintu ndi kubura ngabona ngize urugo rudasaba umunyu najya nje ibyo ngibyo ndabyibaza ariko sinzi nabyaba nabona mama je ake ibyo ngibyo ndabyirengagiza niyo duhuye mu muhanda njyewe nyine mba ndi mu byishimo byatari na munabi nyine no reka tugaruke muri story y'ahantu wakuriye wabwiye ngo wakuriye ahantu hatandukanye nakuriye ahantu hatandukanye bwa mbere wakuriye he Gambere njewe bwa mbere hano nisanze namenye bwa mbere na mbere ahantu bita kimicanga eh abantu niho nisanze bwa mbere na mbere maje kuva kimicanga njye aho bita yo kimicanga mwabanaga na mama nabanaga na mama bamaze kuhasenya amaje kuhasenya bajya aho bita Kakiru hariya turahaba rugumva na kuno mama Ntabwo sasita ntabwo ubundi sasita ntibibaho kugira ngo twajyaga twebwe na ninjoro wasangaga umuntu yakomoye nanaguye nanagira icyaguha ubwo njye nabagaho ku muhigo mbwira umuntu ngo aze nyine ubwo urumva njye nabwiraga umuntu ngo nta mazi ufite ngo njye kukuvomera se kugira ngo wenda ninjoro ninjya kubara ninsangahishije ubwiramo ibiryo wenda kwa kundi umuntu ahita yivumba ahubwo ati ngo ndaguha ibiryo se wamvomera ariko wawe undi najya kubibwira yajyaga gutungutsa iryo jambo ahita yibuka ko namuvomeye nuko nguko n'ubundi nuko umuntu yabagaho muri icyo gihe nyine mama nawe nabuce ariko mama nyine nanjye hari ikintu njya mushimiraho kuba nyine yarambyaye nkamenya ubwenge nawe bishobora kuba yanyica icyo kintu akaba yarakikoze icyo kintu nanjye nshobora kuba nimushimira isaha n'isaha none ubu ngubu utuye hehe uba hehe ubaho gute ubu ngubu mbayeho neza kubera imana ubu ngubu ni umubyeyi unyirerera amwita mama zabayo ari we mama Rodrigue ni ukurera nunde kwa kaka ho byari bimeze gute kuko wambwiye ngo naho wigeze kuba kwa kaka rero kaka kwanze ninde kaka mwita kabagwira kaka ninde kuri wowe kaka abyara mama abyara mama ni papa wa mama wawe oya kaka nyine mukecuru abyara mama wa umbyara ano kaka we urabona nyine njyewe mfite ubwenge ubundi njyewe ubwenge bwanjye mfite bagti njyewe ubwenge bwanjye mfite so biriya imyaka 12 nkubwiye njyewe bagti njyewe nubwo njyewe mba numva iyo myaka mfite njyewe bagti njyewe mba numva mfite nk'imyaka veni mfite imyaka sinzi nanjye ariko buriya ndavuga ati reka meza nyine nanjye ndabyumva ubwenge ufite ntabwo ari imyaka 12 nanjye nicara nkabyibaza nkavuga ubwenge wabukuye ubwo bwenge nanjye ntabwo wambaza rwose nanjye sinzana nabukuye nyine ni imana igira ngo aho ikarekura nyine bigucitse bicikira ku muntu nyine by'imana amahirwe y'imana kugaho ukavuga ati gurandemeye nyine nanjye ninabaho nuko ubu bwenge umani bupfusha ubusa sinzabeho naho tugaruke kuri kaka nyine kaka naragiye gutya mbaho kaka ajya mbwira se kwizera uzabaho utiga nanjye nyine njya mu bitekerezo urabona ko nahangaha nijya nagiye muri shuguri zo kuba najya ku ishuri noneho ikintu nakoze nagiye ku munyesibo mbanza kubayo mbanza ubundi njyewe urikumva nabanje kwa Nuza kwa Chantal bamwita Chantal akaba ariwe wanderaga noneho uwo Chantal ni umunyesibo yari umunyesibo aho umunyesibo umubyeyi mwiza cyane agukubita akazi ibiryo bikaba byinshi ariko n'akazi ukavuga ati uburyo wabikoreye ariko nyine njye ntabwo abana be babaga bariraga ngo dore mama uri kudaha akazi kenshi njye naravugaga ati reka mbikore wenda bwakira kabiri nyihari nariba ariko urumva nyine ntabwo nawe byabura kuba wamusuzugura urikumva nawe ariko ushobora kuba wamusuzugura ukavuga ati
njewe se nanje kandiye ko namwihenuraho bikavamo turaje ndagaje ako jega bikora natekeje uvuga ati ndasaba nimbabazi nzihabwe noneho nkakora nkarya nkahaga nkoga nkaryama najya kuvoma ngo nje ndicara ndamutekereza twagiye gukura ubunyobwa icyo gihe nje mba byibuka njewe kwa twagiye gukura ubunyobwa numwinuza mwitarasi urumva imirima yo mugishanga nyine bitarasi no ndambwa ati bamwitaga mama rugamba bamwitaga mama rugamba ndavuga ati mama rugamba kubona nje niga nkaba nshaka kwiga mama rugamba nje mbigenze mama rugamba yari umunyesibo ese ajya ahantu ku mugore wa kwa mudugudu bamwitaga uwo mugore mudugudu bamwitaga reka tuvuga umwana bamwitaga mama teyi cyangwa mama ndakeka wabyumvishe mama teyi noneho ubundi mama teyi nawe ariko yari umunyamushi urumva ntago abahembwa na leta bagira ngo nawe ubanze umuzanira ubwo buceri bw'uko uri umuturage nyine baba baza burya avuga ati simpembwa na leta durangaze nkora akazi ka leta ni gute munzanira ibibazo nta n'ibice arabimfasha pe arabimfasha kwa gitifu ngerayo gitifu yakakaye nyine gitifu umurenge nyine yabuze amazi abahungu be bagiye kwishaka avuga ati runaka kwizera ati nzanira amazi mwana wanjye ego mubyeyi ndayazana nka ndirukanse ngiye kuyazana nanjye rero nakunda atari kumfasha muri icyo kibazo ariko se iki mucyaro aba ari mucyaro ni gute umukire w'inaha akubita akaba umunuza umudugudu afite umukozi mu rugo ntacyo abura ukumva ni gute narunatwarate hanze agira wenda ngo uramukoropera abe yabigufashe reka reka ubwo rero wimutera siterese nabishaka arabikora ariko ngiye kubera imana yanyandikiye urupapuro ariko rumva ngiye mba nihutishije ibintu reka dusubire n'inyuma rero tubanze turangize ibyo tuvuyeho noneho bigenda gutyo njya ku ishuri ishuri wararyinjiyemo ishuri naryinjiyemo mba kwa mama rugamba kuwisibo mwambere mu cyaro nyine aho bita nyine groupe scolaire rukomo bahitaga rukomo ndakeka uba wahamenya rukomo nyagatare nyine noneho afite abahungu be bahigaga abo bita rugamba bankubise inifomu ndazambaye anjyanye ku ishuri aranyandikishije ibintu bigenda neza nicara mu ishuri nkajya niga ariko njyewe mfite n'uburwayi bw'amaso ubwo burwayi bw'amaso urumva njyewe ku kibazo cyanjye ntakuntu ajya kukubwira ikibazo ngo ngire amasoni ugire isoni se imana irabikuvugira ntakuntu byagenda njye nkakubwira ikibazo cyanjye rero mwarimu ni njye munyeshuri hano ukuzaniye ikibazo noneho njyewe mwarimu ntabwo ndeba kandi njye nicaye hariya ntarebye wanditse ku kibaho ni gute mwarimu atagushyira intebe hariya ngo wige nkiga narize sinigeze nsibira mu wa mbere sinigeze nsiba ubwo njye nahise njya mu wa kabiri turiga urumva bya bindi bya korona byajemo tugiye kuzakora ibizami korona ibikubise gutyo ubwo ngo ibyo birarangiye tugaruke kwa kaka nyine kaka nawe kaka nta kintu namushinja habe namba kaka nyine nawe urabona yaryaga yaciye inshuro hari aho yabagaye hari aho yaharuye kaka nawe akajya hari uwamuzaniye uwo mwumbati hari uwamuzaniye icyo kijumba ngeri kaka nta kintu namushinze ntabwo yatwikataga ngo ajye kunywa amata muri resitora ntarindazi yajyaga kurya ngo yatwikataye kaka nta kintu mushinza ijana ku ijana ibyo yakoze imana izabimuhembere rwose nta kintu namushinza kaka arambwira ati dore nta bushobozi ufite kangwa utegere usange mama wawe mama nyine urabona mama njyewe kaka nyine mwita mama byari binshitse ariko ni kaka ni mama ariko noneho kaka kubera nyine naba nayirengagije ibyo bintu nkagenda nkamwisanzuraho kaka akabona ko n'umwana w'umutesi mama kaka kambwira ati wowe njye ugutegeye usange mama wawe kandi kaka we muri we akirengagiza ko mama nahagira hawe nanjye nkavuga ati kaka nta kibazo imana iri kubireba nanjye nkigira nk'umutesi kumbi mba natekereje noneho nza hano muri kigali ariko ko twaje muri lockdown irangiyemo nyine wafunguye imodoka mvuye Nyagatare njye narizanye mu modoka umwe
wenyine njenyine utazi na hantu giye njewe nari imazi nyine nta nari imazi urumva nabanje kubaza cimi canka njye urabyumva nyine batize ukazi ukamazi gukinamba mu mushoferi bamuhaye inuza nomero ngaze guhamagara none amaje guhamagara akajya agenda ati mugeze hehe tugeze hana none umushoferi sinzi sinzi takiza mufashe nabaye nomero barazibagiwe nanjye kandi ntanduguze nomero nari nzizi zande za kaka nyina amanga agenda nako kaka yamuhaye za gakura imanga nyine yabyaye yagakura agenda hamagara no kubwira imana mbona arayibonye iciyemo amuhamagara ati ndumuna mwana ndamusiga he umusiga ku kazu k'amazi ara ku kinamba nagenda modoka irahageza mvamo kumvura ya danje nyine urumva muri cyagiye imodoka yafunguye ubwo haguye gamutuvura nibwo naje no bagira ngo ndi umwandirwa micaye ku njyewe ndirwa micaye navuze ati ahantu nibwo nahazi ninyoba ndasubira inyuma micaye nagenda ndambuka mbwira umumotari ati wanyambukije ava kuri moto aranyambutsa arongera arambuka araza yicara kuri moto ye ndagenda mbwira abana nyine urwumva aba bana twari tuziranye mpetse igikapu nari nambaye n'iyi nkweto ngiye nayo nifunze ariko buriya noneho turagenda ndababwira ati ugakura abahehe barahanzamura barahangeza amageje ati bakuru yagiye kukureba none nayo ndavuga tungu ugakura ari kunuza ari ku kazu k'amazi ku kinamba naragiye ndagenda igikapu nagisize ku mugabo bita bwenge udoda inkweto ari akakiro agahita bwenge iki gikapu kimfasha harimo n'udushyimbo nyine nari mbazaniwe na mama ariko mama nyine we ntabwo yagize ntabwo ugeze umusanga mama ntabwo namusanze ariko mama yagiye gufata ibishyimbo yumva yarabyamugezeho yagiye gufata ibishyimbo arajya kubigurisha ntiyanabirekere na gakuru ngo abyitekere ariko ibyo nyine ngiye ndabyirengagiza noneho njye mbasubiyeyo ku kazu k'amazi ku kinamba ndagenda muri ya mvura danje mba ndamubuze nyine urabona ni nk'uko umwe hariya hari umuhanda uzamuka nyine ufata uriya undi ufata hariya njye nongeye ndi hariya njye naciye kuri uyu gakura aca nko kuri uriya nyine urabona ko hari umurambi kuva Kacyiru hari uwo kuri kaburimbo epfo hari n'uwo kuri w'igitaka wo hasi njye naciye ku w'igitaka naciyeho ngenda ndaza ndamushaka ndamubura nawe yaciye araza ndamushaka ndamubura twese twaraburanye sinzi ukuntu agiye mba ndamubonye nawe arambonye turasuhuzanya ati kwizera kuki wari uyobye ngo njye ndaje ndakubura navuga ati nta kibazo ngaho tugende mu rugo banze urye umwe n'igikoma turagenda ndarya ndanywa aribwo mama yahitaga aza kundeba ukumva nyine aho ngaho ntabwo umubyeyi yahitaga kugirira umushi iyo atangiye kuvugisha ibiki n'ibiki wakiwaki nyine noneho njyewe amarampata ngo ngwino ujye kureba papa wawe so nyine ubwo ni uwo nguwo nyine sinzi akazi akora nyine umuhaye umuziga ugezaho akamubica nyine uwo nguwo ni wo ufite ubuceri uremera mama nyine noneho ngo ngwino ujye kureba so nyine urumva muri ako afite ubuceri ndagenda angurira amandazi ndarya amaji ibyo kurya nyine araneti eshatu noneho birarangira barandwanira kundarana nyine noneho mama turajyana papa asigara aho ngaho turajyana mama ku mugabo nyine bita garasita ku gisozi niwo yabaga kuva ku gisozi akaza kunywera nyine mu rw'intare na Kacyiru inzoga zitakibiye inzoga yamufashe akavuga ati sinayirara wenda nyitangire umuhanda nyibone nyine ubwumva ngira ngo ari ibintu nahisha ariko ndabihisha kugira ngo njye mba mvugisha ukurega niyo si masoni n'ibiki soni n'ibiki njyewe ibyo ngibyo byarabaye ntabwo ari ibintu mbamisha kumva none ibyo ngibyo birarangira turararana nyine ibyo ngibyo byararangiye mbyuka noza amasahani nshyiraho icyayi isukari barayigura ntasita uwo nguwo yaranze nyine ibyo ngibyo biraba nyine birarangira nkajya muramwinginga ati nshaka kujya gusura mama zabaye nanjye navuga ati niyo hageze agashaka kuvuga ati dusubire inyuma shumva ni ukuvuga ati uretse nyare uretse dore nari gusubira inyuma nari guhengeka nkavuga ati ishe n'ubutsaga yo ukankura yo naribi nawe turi hano uwo mubyeyi sinagenda namubonye wenda mubona unjyana ko sinzi nabwo niba wanjyana imana yarabikoze tugerayo aramusuhuza noneho
Imana buri imana igira uburyo ibintu bigenza kandi ikagenda neza uko imana yanagutega akantu kakibu kavuga ati ako ngako ni kumba nshaka ariko umwana agume noneho nyine urumva n'ubusinzi n'umugabo bari bari kumwe baraza nyine icyo gihe yari gutekereza kuzanjyana aba arashe inkweto y'umutipe ari waje kunywera mu rugo nyine nyine umutipe nyine wari waje aje w'inshuti yamamaza abaye nyine nabaza abayo mutipe igamiye batwara inkweto ariko urumva ni nk'imana ibi bikoze imana cyangwa satani hagati muri kimwe aho ngaho satani ibijyanye ngo kubitwe cyangwa ujya mu bibi imana ibijyanye iguhane cyangwa igukize nakundi noneho bibaye gutyo abacitsaho mba ndahabaye munangira guhaba nangira kuhaba ukumva nangira kuhaba nyine bigenda guko imana nuko nguko iba yabigenjeje kuva na nizi saha ndahaba niho uba kugeza uyu munsi kugeza n'uyu munsi nkaba ndanagiye kwa mama na deja murangeye ati nyandikira igipepa njye ku ishuri kinyemeye kuba najya ku ishuri yarambwiye ku cyumweru saa yine saa tanu n'utagira nutazi nuzongeye kungarura ku gipangu kungarukira ku gipangu ndavuga ati najye nibinanira najye nzahita ubwenge bwanjye uhite burangira byarageze muri saa nabazaga umunsi mbaza umunsi noneho numva umunsi wa munsi wageze noneho sinzana bari icyo gipapuro wamusabaga ni ikihe ni igipepa kinyemera kuba najya ku ishuri umwana utishoboye wakiwaka ibintu nk'ibyo nyine noneho igipepa arakinyandikira ndakizana maje kukizana nyishyira hariya mu rugo uno munsi gitifu nagiyeyo nsanga gitifu naho hari ndavuga ati iminsi ntabwo irangira iyangana ejo nakizana kandi imana yabikora birarangira ndakibika ubu kiri mu rugo kirafunitse mu kamvirope ka kandi ka pepa ngo kiri mu rugo neza ariko urifuza kujya kwiga njye nkaba nifuza kuba najya kwiga njyewe imyaka naba mfite nta kibazo ariko kuri mituweli yanjye hakaba hari nk'imyaka icumi njye mbeshye se kuri mituweli banditse imyaka icumi kandi uba ufite imyaka icumi n'ibiri kuri mituweli hariho imyaka icumi ariko njyewe nkaba numva ariko njyewe imyaka yanjye ntayo bigonze imyaka mfite njyewe kumbwira ati tujye ngo ni tariki zingahe si ibyo ngibyo wumva ntabwo uzi itariki wavukiyeho njyewe ubundi se wenda itariki urabyumva ntabwo wambwira ati njyewe bagiti navutse itariki n'iyi ubure kuyifata mu mutwe kandi uzi ko hari ibyo yagufasha ariko njyewe se mu gihe batayimbwe ni gute nakimajine ikintu ni gute nasakwisacinga ikintu mu mutwe ngo njye mbere ntabwo yigeze ambwira noneho urifuza kujya kwiga njye ndifuza kuba najya ku ishuri kandi ukunda kwiga cyane nshaka ubumenyi njyewe gusoma bariya barimo gukurikirana BigTown TV bashobora kuba bakubonye bumvishe na story yawe bakavuga ngo umuhungu wacu reka tugerageze ibishoboka byose ajye kwiga urabasaba iki vugana nabo babwire ibyo basaba njyewe ikintu numva nabasaba ni ukuba bamfasha cyangwa umuyobozi waba uri kudukurikira akaba yagira impuhwe akaba yabimfashamo nkajya ku ishuri nshobora kubona ndi no gushimira regisi kuba yabimfashamo cyangwa ibyo amajije kuba yamfasha ndi kumushimira kandi nawe ndumva imana yamufasha kugira ngo nawe agumye amfashe mbe nagera ku ishuri nicyo kibazo cyanjye ishuri iryo ari ryo ryose ubonye amafaranga yakwishyurwa ari ukajya kwiga ukabona imyambaro y'ishuri byaba ari neza tu so urimo gusaba school fees amafaranga y'ishuri kugira ngo ujye kwiga njye niyo najya ku ishuri bakajya bishyura n'abizi njye ariko niga icyangombwa ni ukwiga gusa ni fureshi cyane kandi ndabizi ibyo ngibyo biroroshye cyane noneho ku muntu ukeneye kugufasha muri ibyo ngibyo yakubona gute hari nimero za telefoni cyangwa ibiki kugira ngo ahite abikora vuba vuba nomero za telefone zaboneka ariko nomero za telefone zaboneka keretse nomero za telefone zaboneka z'umubyeyi mama zabaye urazifite tuzitubwire basi ndabona zifite hano ku gapapuro nomero za mazabayo ni 0 7 8 9
karindwi umunani kabiri kabiri umunani dore ngizi na ushatse wazisubiramo zero karindwi umunani icyenda umunani karindwi umunani kabiri kabiri umunani hano namazina ye wiragi wiragiye Florida wiragiye Florida nomero ze akabaye neza noneho utaza no kubura ku muhanda ukayoba imihanda ukabura contact direct nukubwira umuntu uhamagara kuri izi si byose noneho izo nimero tujye kuzishyiraho si byo tujye kuzishyiraho mu kiganiro umuntu ari we wese wakozwe n'inkuru yakubonye kandi ukaba wifuza kwiga nawe akaba ashaka kugufasha ni direct we mumaze abawe uzajya umubaza tuna abantu bamamagaye niba bari hafi cyangwa muzajya muvugana ariko ugomba kujya kwiga sibyo se nanjye nibyo nshaka noneho inzozi zawe ni izihe nujya kwiga inzozi zanjye ubundi ngemba numva nabaye umukomediya nawe umuhanzi kimwe muri aho ngaho nabaye umukomediya nawe umuhanzi ufite impano se z'ubukomedi n'ubuhanzi urumva rega ikintu uba ushaka cyangwa ikintu uba wumva wageraho kandi twebwe turi abanyarwanda dukora ikintu tugikunze turi abanyarwanda byashoboka kandi byashoboka ufite impano se y'ubuhanzi ujya ugerageza ukaririmba nta kuntu wakandika ikintu hari iyo ugitekereje nta muntu ugukopeje kireke kuba icyawe aho ngaho kiba cyabaye icyawe niyo washishura nta kuntu ufite izawe se hari utuntu nyine hari utuntu njya niyongoza nkavuga ati utu ngutu turi kujyamo nkubitiramo gatanu ya nkaba ngiye guhimba indirimbo nitwa foki nzagasita umbonye amazina yanjye nitwa kwiza jean marie vane uzamukunda azamujyane keza g ya hip hop ma DNA sakwe soma nagutecye utazutabonye njyewe na rap njyewe na rap inyenyeri dukota akazuba ndabira ibyuya ndimo ndahuguka ya imungure ndamira kata keke kata kato inshuti zawe zibone kato celebration is got karila la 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 aye happy birthday la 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 aye uyu munsi ni umunsi w'umunezero kata keke kata kato inshuti zawe zibone kato celebration is got karila ako kantu nako ndagabitse ariko mba njyewe nyine n'iz'abakobwa nshobora kuba nazishyiramo nkoresheje izina numva nakumva ryagendamo nako nagashyiraho icya mbere na mbere ubonye amashuri ukajya kwiga ibindi bizazana uburyo hari n'igihe numva ingoma nkayikubita nkavuga ati nkweyi ni iyanjye ariko najya kuvuga se ni gute ejo nayibuka natekereza pepa n'ikaramu ngumva mu mutwe nakijyamo ni gute nakuvuga ati ngiye nshaka ishuri ku buryo ni nakavuga ejo mpita nkandika hari akantu uvuga mu mazina yawe ngo umushakuza uzamujyane uzamukunda azamujyane keza ji uzamukunda azamujyane ako se ni kagasobanura iki ako ngako se kauze mukunda azamujyane ako ngako ikintu gasobanuye nje mba ngiraga n'umuntu babaye agaseke nyine akavuga ati umwana idanje n'umuntu hari icyo afite yamufasha nyine nje mba mbatera amasirenge kugira ngo bananyumve urakoze cyane yese kuba arimo gukurikirana BigTown TV keza jinjira ngo mwamubonye ni umwana wabaye mu buzima bukomeye cyane kuva akiri mutoya kugeza aka kanya afite imyaka 12 ariko yabaye mu buzima bukomeye cyane arakubwiye ngo mama we ni Indaya afite abapapa barenze batanu buri munsi mama amwereka yuriye niwe papa wawe n'ubuzima bukomeye ngira ngo mwabyumvishe ariko umwana afite inzozi zo kuba umukomedian n'umuhanzi akunda no kwiga ariko nta bushobozi bwo kwiga nta mafaranga nta bushobozi muri make kandi akeneye kwiga ubu ngubu acumbikiwe ku mumama tumaze kuvuga nimero ziwe mu kanya gatoya niho aba kugeza aka kanya ariko abonye ayo mafaranga cyangwa ubwo bushobozi bwo kumujyana ku ishuri yajya kwiga life ikagenda neza ntabwo ari bwa mbere n'ubwa nyuma n'ubwa mbere ariko tuzakomeza kubonana nawe tumube hafi turebe ese ubuzima bwe bwakomeza gute nimba umuntu akunda kwiga hari amashuri menshi hari abantu bafite ubushobozi babuze n'icyo batanga cyangwa icyo bakora mu bushobozi bwabo gufasha umwana nk'uyu nguyu akajya kwiga si byaba ari byiza ni urwanda rw'ejo ejo bundi bishobora gusanga yabaye umuminisita yabaye umupayiloti yabaye umudokita akakuvurira abana cyangwa ni byinshi so
support yanyu irakenewe mwebwe murimo kwicana Big Town TV. Kezaji, peace man. Tuzabona tuzongera tubonane ubutaha ariko reka dutegereze bariya abaterankunga bacu ni benshi ku isi mu Rwanda no hanze. Ndabizi ko ugomba kujya kwiga, sibyo? Yes. Mu gusozora ababwira iki? Yanjyewe ikintu nababwira. Ikintu nababwira subone kinabwira koko njyewe nyine. Ibitekerezo byanjye ndumva nta kintu kiri ku byose wabivuze. Byose ndumva ndi nabivuze. Asantana ko arimo kucyana Big Town TV murakoze cyane gobe name back T. Behind the cameras mfite team yacu nabo bose barakoze cyane keza jina we arakoze cyane namwe murimo kwicana Big Town TV nimutarakanda subscribe. What are you waiting for? Everything is gonna be okay. Until next time, ciao ciao.